hashobora kuza kongera kubaho gufunga kwa ndimbati cyangwa ibihano kuri buri ruhande. Ariko ndashingira ku byo abantu bari gutangamo komenti, ndashingira kuri komenti zanditswe, ndashingira kuri komenti zirimo zirandikwa. Sesengura, ese urumva mu mutwe w'uyu mugabo urimo urandika ibigambo nk'ibi ngibi harimo ubwenge, cyangwa ni bwa bwenge bw'ibice? Guys, mwafungutse mu mutwe, mwamenye ubwenge. Hi guys, mumeze neza cyane aho mugiye muhereye hatandukanye. Iyi ni Essence TV show today rero, nk'ibisanzwe muzo tujya tubagezaho byinshi bitandukanye. Reka nshimire kuri wowe ukoze like, subscribe, share and comment hano kuri Essence TV show. Ni kisi nk'ibisanzwe muganga w'imitima. Uyu munsi today tugiye kuvuga kuri ndimbati na Feredaus. Ibintu maze iminsi mbitekerezaho, banamaze gufata indi ntera mu rwego ruri high level ku buryo bishobora kuba byabyara n'ikindi kibazo gikomeye cyane. Nkatwe abanyamakuru twakagombye kuba twagize twaravuzeho, abasesengura bagasesengura, abareba kure bakareba kure, yaba ndimbati yaba Feredaus, buri wese akaba yajya gucya akareba kure. Uyu munsi wa none rero ngenje ku kibazo kivuga ngo eske Feredaus, eske ndimbati, uyu mwanya wa none ibyabo bihagaze gute? Kumbona bimeze nk'ipusi n'injangwe. Ibya ndimbati na Feredaus biraza kuzarangira amahoro, cyangwa ni ibintu bigiye kuza ese ni pranka, ni filime bari gukina? Ntabwo ndi gusobanukirwa ngewe byari byo ngo menye nimba ari prank, nimba ari filime bari gukina, then tubone gufata umwanzuro, tubone ibyo tuvuga reka nk'abanyamakuru. So ndahera kuri message ziri muri comment z'uyu nguyu z'uyu Feredaus. Za Feredaus akanzambe nzirebe za Feredaus kuri video aherutse gukora. Hari comment zateje inkeke ku rwego rwo hejuru, ku buryo nawe ubwawe ugomba kwibaza ngo ese ibi bintu nta kindi kintu gishobora kubikurikira? Ese nta yandi makimbirane ashobora kubaho akaba yatuma ibintu bikomeza kuba ibibazo bikagorana? Ndangije ndavuga ni sasa ndaje nkora ikiganiro kugira ngo buri muntu wese asobanukirwe n'ikindi kizabe cyaravuzwe, kuko nakumye nsoma message numva zinda bwoba cyane guys. Kandi mujye mumenya, sibyo, mujye mumenya ko umuntu n'umuntu, sibyo, umuntu ajya gukora ikintu, sibyo, yakigambiriye yanakitu. Guys, reka mbere kuri iki kiganiro kimazeho iminsi ine, I think ndatekereza ko ari iki ngiki kigaragaza okay. Ni mu kiganiro hano Feredaus yagize ahagaze ahantu aho yavanze mu kiganiro kivuga ngo cya ndimbati kirimo kuvuga ngo aho ndimbati arimo avuga ngo Gikeri honest ndagusuhuza cyane. Urumva uyu muntu witwa Gikeri, ndimbati arimo avuga, niwe muntu uri muri comments cyane cyane z'iyi video, nkuko mwese mubibona muri kujya ku YouTube y'uyu nguyu Feredaus. Ni nawe muntu urimo kandi urimo wanditse comment mbi za mbere zibaho
zirimo kwica, zirimo kugambana, zirimo no guharabika. Muri makeya icyo navuga ni uko ibi bintu ku ruhande rwa leta itabihagurukiye byakomeza biba ibibazo. Ndi kubona hari message indi comment amaze gupininga uyu nguyu Feredaus ivuga ngo sha uri kwivugisha ngo naravuze ngo nzaguhonda agafuni agatwe nkajanjagure, keretse nkubonye ariko n'ubundi nzakubona kandi nzakurangiza. Muri kumva kino kintu? Muri kumva iyo comment? Byanze bikunze rero izi mbuga nkoranyambaga dukoresha, umuntu abakuzi neza 100% kandi kugira ngo nawe nzakujanjagura, ni umuntu ukuzi, ni umuntu nyine uba mufite ibyo mupfa. Muri kino kiganiro uyu Feredaus yavuze yuko azi neza ko iyi account ari iya Ndimbati wenyewe, ariyo Ndimbati akoresha atera ubwoba cyangwa se agambirira gukora bino abarimo arandika. Ibi bintu bikomeje gutera inkeke. Muri makeya reka nze mbasomere replayers ibi uko bagiye basubiza iyi comment. Kigali Time Rwanda yasubije ngo Gikeri uri gushuka umusitari wawe n'ukuri. Uyu nguyu iyo uzazi ntawe nshaka gukomeza gusoma amazina ngo ayiga data ngo umuhora iki. Uyu nawe yandika ngo uyu muntu mumuvugishe utakereza kwica Feredaus ngo sinzi. Feredaus mwana wanjye nyarukira kuri RIB uyu muntu akurikiranwe wishinganisha. At least wenda uyu nguyu urumva ko hari ikintu yavuze. Ikintu ngende kubona cya mbere kibanze cyo gukorwa nuko uyu Feredaus akabanya kujya kwishinganisha, cyane ko ikibazo cyo kizwi guhera mu mizi, kizwi guhera kera, kizwi aho Ndimbati yagiye magerageza agafungwa, yaramo agafungurwa bakajya byo mutegeka. Uyu munsi wa none intambara ikaba igiye kuba intambara itewe nuko Ndimbati ashobora kuba adashaka kurira abana nk'uko yabisezeranye, ko agiye kubafasha. Uyu nguyu we yanditse ngo bazakwica ugacwa we, ngo yego kuko mbona se uri interahamwe Gikeri we urashaka kwica umuntu ugasubira mu munyururu burundu koko? Ndumuye koko sha uri umwicanyi. Niba Feredaus ari inzoka wowe uri interahamwe, uri igiterahamwe kibi kitagira ubwenge, wa giterahamwe we cy'igikoko. Sha ababyeyi barabyara, ababyaye kano karaya ndabakomeje kubera ko iki ni ikigeragezo mwazanye ku isi. Indaya nk'iyi yaguhagarara hejuru ugashyira amaraso ku mubiri. Ahangaha yongera ngo leta nitabare iyi nterahamwe ifise ingengabitekerezo, bayifate kudahuza ibyiyumviro bibaho, ariko akantu kwicana ni ubuteramwe bubi kabisa. Niba hatangiye kugambirirwa cyangwa se no kuzamo ikintu cyo kwicana, guys, ibintu uri kubwira ndabisoma atazagira ejo n'ejo undi umuntu uzavuga ngo ibintu wasomaga ngo wabivanagaye. Ndabisoma kuri Feredaus, dore ngiyi. Niba ibintu bikomeje gufata intera ku buryo hazamo no kugeraho kuvuga ngo kwicana no kugera gute n'ibiki, murumva ibintu birimo birerekeza hehe? Murumva biraza kurangira gute?
nta kibazo wowe urimo urumvamo gikomeye kandi. Guys, nuwe maso. Gikeri w'umwicanyi uzunguka iki kandi uzaba wishe uwakubyaye abana no nagira n'icyaba n'icyababaza kubaza ndimbati Alice Gikeri we abana n'umugisha wagishwiwe ubu wakagombye gushakisha amafunguro Uwiteka akaguha umugisha. Guys, umugisha mu byo ushakiramo. Cyakora Feredaus si ukwanga ahubwo njyewe urahubuka cyane bikambabaza. Nyuberwa icyo RIB ibivuze igihe batubwira gutangira amakuru, igihe umuntu avuga ko azafata umuntu akamurangiza RIB igakomeza ikabirebera. So sinzi attribution za RIB nuko njyewe biranshanga kabisa. Koko RIB yakumbarije aya magambo kweli. Hey, kumbi ndimbati niwe wihinduye Gikeri. Ndimbati vayo hano wafashwe. RIB ngira RIB iramutinya hari. Okay, sinzi ntabwo mbizi ni ibintu ndasoma. Mwibigira blage uyu muntu ari gukoresha imvugo isesereza, barashaka gusubiza abantu mu mateka mabi. Muracyafite ijambo inzoka, muracyavuga kujanjagura. Mwakwitonze mukanashima Imana ko mugihumeka none muri mu mazimwe gusa. Ntabwo Ndimbati yakunda kubera ibyabaye rwose. Abagabo ni abana babi. Mariya rero uzajye urya urimenge. Na cyane ko abagabo bitirwa mu itangazamakuru ntabwo ari abantu beza. Ngayewe data we, abantu baracyafite mu mutwe se umutima wo guhondagura agafuni no kurangiza umuntu. Yezu we tabara, njye nari nzi ko bitagera hano. Nimushake uburyo mwajya kubivuga hakiri kare, abana bawe batarabimfubgisha. Reka nsoreze kuri no comment uyu muntu yanditse. Ngayo data we, abantu baracyafite mu mutwe umutima wo guhondagura agafuni kurangiza umuntu. Yezu we tabara, njye narenzi ko bitagera ahangaha. Narenzi ko bitagera gute? Bitagera ahangaha. Mushaka uburyo mwajya kubivuga hakiri kare, abana bawe batarabimfubye. Eske ku ruhande rwa Feredaus sinzi uko bitekereza, sinzi nuko bibara, sinzi nuko bipanga, ariko icyo nzi cyo neza nuko bitabaye ibyo ngibyo ibintu bigiye gufata indi ntera, bigiye kuba birebire bitewe nuko aya magambo, aya makomenti, ibintu biri kuvugirwa hano. Umuntu utinya kuba yasohora mu kanwa ke ngo nzakwica, nzakukubita agafuni, nzagira gute na gute, ntabwo abakina. Nanjye ndabivuze nanjye ntabwo abakina, nta nubwo abayishimiye, nta nubwo abakwishimiye, nta nubwo abanagushaka. None niba mutari kugeza ikibazo kuri RIB ngo mugende mugitange, gisigaye kugira ngo habe habona n'andi mahano. Njye ntabwo mpagarara ku ruhande rumwe cyangwa se urundi, ariko ndashingira ku byo abantu bari gutangamo komenti, ndashingira kuri komenti zanditswe, ndashingira kuri komenti zirimo zirandikwa.
nsesengura. Ese urumva mu mutwe w'uyu mugabo urimo urandika ibigambo nk'ibi ngibi harimo ubwenge? Cyangwa ni bwa bwenge bw'ibice? Guys, mwafungutse mu mutwe, mwamenye ubwenge. Ushobora gukinisha kurya ugahaga, gutinyuka ukavuga ngo uzajanjagura umutwe umuntu, gutinyuka ukavuga ngo uzajugunya umuntu muri Nyabarongo. Ibyo ni ibintu ngenda gusoma hano mwanditse. Eske abaye rero watumye uri kumva utarimo uramwoshya? Guys, mumenye ubwenge, mufunguke mu bwonko. Ngana ku musozo, reka nzagire indi comment mvugaho. Ngana ku musozo. Ariko icyo nababwira, hagati ya Feredaus na Ndimbati, mw'Abanyarwanda mwe mudukurikirana gatanu kuri gatanu, hashobora kuza kongera kubaho gufunga kwa Ndimbati cyangwa ibihano kuri buri ruhande, kubera yuko ibi bintu nibidafatirwa umwanzuro biraza kuba birebire. Reka nsoze kuri no comment ivuga ngo n'ubundi yanditswe n'uwitwa Gikeri Honest, Gikeri Honest, Gikeri where's Gikeri? Ari comment nabonye. Okay. Ngiye kubivuga mu Kinyarwanda none. Hano gira, niba uvuga ko utukana kubera kamere se ngo ntawe utagira kamere, ni gute udatekereza ko nanjye ndi kugutuka kubera kamere? Hano yashatse kwigarura nanjye, nanjye ni kamere. Rero byakire gutyo wakanakawe. Ntabwo nashobora kubivuga guys. Iyo bigeze aho umuntu atanya gutuka undi mu bigeze mu myanya n'ikintu n'ibigenge, mpita mfongera ngo ntabwo nyanuka. Mw'Abanyarwanda mwe mudukurikirana, ibi bintu birimo tena, harimo ikintu cy'ibyishimo. Inama natanga, ribu nije muri kino kibazo, ibintu bitarafata intera. Bitabaye ibyo ngibyo, bagiye kubibaho imirambo hagati ya Ndimbati na Feredaus. Niba umwe acana kandi gati nzaguta mu kanyaru, undi akandika ngo nzagukubita agafuni nkujanjagure, yerere hirya no hino. Uri kumva yuko nta kibazo kirimo gikomeye kandi kitoroshye? Guys, mwakoze kuwatchinga this video. Cyangwa mukore like, subscribe, share and comment. Murakoze cyane. Ciao.